reka nongere mbasuhuze abakunzi ba radiyo iteme. Ni Turashimye Jean Paul mu kiganiro. Uyu munsi mutegurirwa buri wa kane w'icyumweru, turi ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2021. Ikiganiro cyacu rero kuri uyu mugoroba kikaba gitangiye. Ikiganiro cyacu turagitangira kuri situation yo mu karere. Nk'uko mubizi haravugwa byinshi cyane ku bijyanye n'intambara y'Ubugande cyangwa se ingabo z'Ubugande zinjiye muri Kongo guhiga imitwe ya ADF. Nubwo ibyo bintu bitari igitangaza cyane cyane ko byarabaye publié, byaravuzwe kenshi cyane mu itangazamakuru ritandukanye, ndetse ko uwo mwanzi wa leta y'Uganda amaze imyaka n'imyandiko muri Kongo, ntabwo ndashobora gusobanukirwa na gato n'impamvu ruriya rugamba leta y'u Rwanda yarugize urwaye. Ni iki gituma buri statement ikozwe n'umuyobozi wa operation hariya baza kuyijora, baza kuvuga bati no ntabwo arabeshya, nako arabeshya, ntabwo ari byo avuga, ari contradiza. Ibibajyanye hariya no kugira ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda. Babuze aho bawuhungabanya, babuze uburyo bawuhungabanya, birashoboka ntibahanye imbibi. Kuki bavuga ko ibyo leta y'Uganda ikora bitari justifié? Ese ko bari muri Mozambique, ko ndavuga RDF na FPR na Kagame, ko bari muri Mozambique bakaba baragiye Kongo inshuro magana, niki gituma ubu ruriya rugamba buri munsi aricyo bandikaho, aricyo bavugaho muri propagande? Kuki byabateye wasiwasi? Ariko nanjye ndibo hari ibyo ntashobora, yenda ntabwo nabarenganya. Impamvu ntashobora kubarenganya ku ruhande rumwe, hari ibintu ntazi niba ari coincidence. Igihe Kagame yagiye Kinshasa, muzi ko ari hostile, n'ahantu ubundi n'ahantu kutavuga ko Kagame yahita yisukira, azi uko yofendinze mu kwega, azi ko yofendinze abanyekongo, azi akavuga ati reka njye Kinshasa na relation ze n'abanyekongo, ariko akiyahurayo. Yes, uri under protection y'igihugu cyagutumiye, birumvikana, nta kibazo, umutekano we waragarantiye, wari wizewe. Ariko nyuma y'uko avuyeyo, umunsi wakurikiyeho amaze gutaha i Kigali mu Rwanda, mwarabyumvise ko Tshisekedi yaravuze ati muze mwambuke. Approval, ubusabe bwari bumaze imyaka buremerwa. Ese haba hari impamvu runaka aba yaratumaga, hari impamvu yagomba gutuma icyo gihe cyari imminent kigomba kuba icyako kanya? Byaba se bifitanye isano n'uruzinduko rwe? Ibyo simbizi. Uyu munsi Kagame nabwo avuye, yagiye muri Tanzania, yabanje kumara y'umunsi umwe mbere y'uko ibiroro nyirizina bibaho. Bivuze ko nyine hari izindi contact yakoraga. Yes, ni umukuru w'igihugu, ashobora kuba afite izindi intérêt n'ibindi. Yes, birumvikana. Ariko murabizi ko mu gihe hari ibikorwa nka biriya bya independence, mu gihe hari ibikorwa nka biriya by'iminsi mikuru byabaye muri Tanzania, kayenda mbonera akanya kwintroduza ko uyu munsi muri Tanzania bijihije imyaka 60 y'ubwigenge. Kagame, Uhuru Kenyatta wa Kenya n'u Rwanda nibo ba president bo muri East Africa bahahuriye. Ubu Burundi ntiyagiyeyo, Museveni ntabwo yari, ariko yavuyeho ejo bundi. Tshisekedi ntabwo yari ahari, uherutse kwemerwa. Sudan ntabwo nigeze mwumva, South Sudan, ku buryo yenda byo yaba ari nabo batera cyugaze bakaba uncomfortable. Ndetse byanantangaje kumva Kagame ashobora gufata inzira akajya kwicara hafi ya Kikwete. Muraza kubona kuri YouTube ku mafoto turi buze kubasangira. Ntabwo ubundi umuntu ugira ikimwaro ntabwo ibintu nkabire yare kubikora. Nyuma y'ibintu yavuze kuri President Kagame, nta soni agira, rwabuze isoni koko, nta kimwaro agira. Ariko
aragenda yicara aho ngaho bamwicaza muri icyo gisharagati cyangwa se muri iyo table d'honneur, azi amagambo yavuze, azi neza ko perezida Kikwete ari hariya, cyakora uko bamwakiriye bingana n'agaciro ko afite. nahoze mbibona Rugema bivuga ngo yasuzuguye Tanzania. Ntabwo nabyita ko yasuzuguwe to that extent, ariko ntabwo ari cyo yari ategereje, kuko Uhuru Kenyatta bamutinzeho, banavuga ko wari buhasigare kandi ko nyuma y'iyi visite bazakomeza bakaganira. Hari byinshi ndi bugarukiye kuri uruzinduko rwa Tanzania maze kwakira mugenzi wanjye Benon, nizera ko ndiwe mfite mu kanya muri studio. Kuri ibi bintu by'Ubugande muri Kongo nibyo gutega amaso, nongere mbisubiremo, nibyo gutega amaso, kubera yuko leta y'u Rwanda irandika buri munsi, iravuga amateshwa buri munsi, kandi ntihisha aho ihagaze. Bogiye guteza umutekano muke. Kwambuka kwabo hariya nuko kwibazwaho. Yes, nabonye na brigade nako na general Full Katumba Wamala, uriya wari warashwe, uhoza ari umukuru w'ingabo za Uganda, avuye muri Congo avugiramo discours kubera ko ari we minisitiri wa transport, avuga ku bijyanye n'ibikorwa bigiye kubakwa. Bati se ariko u Rwanda ruti ese bagiye kubaka imihanda n'umutekano ni iki kibajyanye? Biba kureba iki igihugu ari Kongo ko atari igihugu cyanyu, ko atari cyangugu bagiye ko batagiye kubaka cyangwa nayenda mwayireka, numvise nayo batarayishyiraga mu minisitiri muri za prefecture n'izindi, ko atari Nyagatare, ko atari Kibungo, ko atari Kigali. Ikibazo kirihe? Batimye ibyo byabajyanye turi urugendo rwabo cyangwa se hariya muri Kongo, ati byabajyanye bigomba kwitabwaho, ati birebwe rwose n'ijisho rya microscope. Cyakora nanjye ndabyizeye ko leta y'u Rwanda ntabwo mvuga ko ikwiriye kureyajisa uko yareyajisa, ariko mfite amaguye n'amanyanga nk'ayayo nanjye byantera impungenge. Ubwoba bwabo buri justifiye, atari uko buri legitime, ariko kubera amaguye n'ibintu bakoze n'amahano bakoze. Kumva Uganda occupying a territory muri kariya gace, nta kuntu u Rwanda rutabigiraho ikibazo. Kandi urabona ko statement y'abakuru b'ingabo, ba chef operation, abavugizi bose baragenda bavuga ati turiho turamuvinga neza, turakomeza kugenda twava, nta gahunda bafite yo gusubira inyuma, barakomeza bavuga ko bageze aho bakoraga za formation bahasenye, ariko baracyakurikiye umwanzi aho azabageza. Rero hose nawe urabyumva uko u Rwanda rufite ubwoba, ubwo yenda cyetse niba bitahora aho bahurira nawe, ariko ntabwo mbivuga ko hari aho bahurira, gusa kugira ngo bakomeze kwikanga, bakomeze kwishisha deployment y'ingabo za Uganda muri Congo, ziri muri Somalia, zagiye henshi cyane mu bikorwa by'amahoro. Kuki mufite ibibazo? Ahubwo nimwe mugomba kwisuzuma. Ndaza kugaruka kuri USA Democracy Forum yabaye uyu munsi, izamara iminsi 2. U Rwanda ntabwo rurimo, Imana ishimwe. U Rwanda ntabwo rurimo kuko ubundi bari baramenyeye kuzajya baba nk'abana ngo bavuna umuheha bakabongera undi. Ibyo bakoze, amanyanga yose bagiye bakora, yigeze agira isomo abigisha, kubera ko bakomeza kubemvita kuri table d'honneur ku mugani wa Kagame. Nahoze ndeba ukuntu barimo bavuga bisararanga ngo kandiho ngo bamufunze, ngo kandi ngo birashoboka ko nako bamufatiye sanction, ngo bamufungiye ngo sanctions za Magnitsky Act, ngo kandi ngo ibyo bavuga ngo banza hari mu Rwanda. No, nta rurimo, nta naho bihuriye, ngo kubera ko ngo ibyo ngo Magnitsky ngo bivuga ngo nubwo byaba ngo nationality cyangwa se ngo political views cyangwa se sexual orientation cyangwa se ibintu nk'ibi, ni ukubera ko izo elema z'iryo tegeko rivuga ngo iki cyangwa iki cyangwa iki cyangwa iki cyangwa se iki n'iki, ariko ntabwo bivuga ngo ni abanationale bari. No, ushobora kuba ari iby'Abagande,
hagati yabo, ariko kubera ko banemera na investigation bakinjira bakabaha access bakajya muri investigations bagakora iperereza bagakora findings bavanyemo. U Rwanda nta nubwo banemera na investigation, kandi noneho mutagira ngo rwarabasimbuye kubera yuko abadepite babiri b'Abongereza kandi babandi bita ko ari ntabwo ari depite wo mu shyaka rimwe rya Labour Party gusa, iyo leta ari ku butegetsi nubwo ifite ariryo rya minorite, ariko ndavuga kuba ari ryo rifite abandi benshi ukurikiye aba conservative cyangwa bita aba Tories. Bariya badepite bombi bariho baraporopoza ko n'u Rwanda harimo Businge, kandi muzi ko bari bashatse kunomina mu rw'ambasaderi mu Bwongereza, n'undi umwe batavuze izina ko bagomba kubafatira ibyo bihano. Ntabwo rizarenga rero. Magnitsky Act ni abantu ntabwo babifatira ibihugu kubera immunity nk'igihugu muri rusange, ariko individuals, abantu ku giti cyabo bashobora kugira uruhare mu guhonyera uburenganzira bwa muntu, abo bantu bagomba barabibafatira bafite ibyemezo bihagije. Ibyo rero leta y'u Rwanda ntabwo yakwiye gusimbuka ngo brigadier ngo nako ngo Major General kandi ho ngo yafatira. No, Magnitsky Act n'u Rwanda bazayifatira mu cyuho. Ejo bundi bazavuga findings zabo, kandi iriya komite bari abantu bariho basabira ibihano ni aba Tories cyangwa se aba conservative hamwe n'aba Labour Party. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ishyaka rimwe mu Bwongereza, kandi byanze bikunze ikibazo cyabo bazakiga ko amajwi yabo ari hanze aho. Kagame rero we ashobora no guhomba kabiri, ashobora guhomba ambasaderi, urabizi ukuntu atabihandoringa neza, ashobora guhita yirukana n'uwabo mu Rwanda, cyangwa se agakora amahano, dore niko ameze n'ubusanzwe, akihemukira kirasa mu kirenge, cyangwa bakafungira n'abandi. Icyo gihe bazaba batanze ubutumwa bukomeye cyane ku Banyarwanda baharanira uburenganzira bwabo n'igihugu bwabo. Bariya badani bande birirwa bahohotera abaturage bazatangira kujya babikora bihishe, cyane cyane jewe kababwira undi muntu uzaba urimo, nubwo bavuze ngo ntibamuvuze. Buriya Jean Ruhunga ari next, kuko ari we wakiriye Rusesabagina muri BIP, ari we wari in charge ya torture n'ibindi, kiwe n'abandi bose banyura hariya muri BIP. Maze uzarebe biriya bigira niba batangira none bafite n'abana biga hahe n'abandi, no gukangura amaso Abanyarwanda. Igihe cyabo kizaba kimaze kugaragaza ko impunity irangiye. Beka ne gutinda muri introduction, ndashaka guha ikaze Benon. Nagize ikibazo cya connection ariko ndizera ko cyakemutse, mu kanya ndaza kumucekinga. Mu Rwanda dufite audio ahangaha ebyiri ndibuze gushyiraho. Of course ikibazo cya urubanza rwa Rwigara mu manza zitarangira, ahandi baburanaga n'umujyi wa Kigali, turaza kumva reportage yakozwe na BBC ndetse na VOA ku bijyanye n'itangazamakuru. Itangazamakuru mu Rwanda ndetse ubwisanzure, u Rwanda ruri ku mwanya ushimishije niba ushaka amahoro, udashimishije niba uriya ngoma uri intore unashyigikira iriya ngoma. Kuko urashimishije kuko byerekana ko nibura bazi aho bahagaze, bazi aho bageze, bazi ko bazi iyo position bafite, bazi mbese iyo rank bafite. Mbere y'uko nkomeza, ndashaka kuza gutangirira kuri iki kibazo cya Tanzania noneho, ariko mbere y'uko mbijyamo byose reka numve ko Benon yaba yageze muri studio. Reka nongere nguhe ikaze kandi gushimira Benon kuza kwifatanya nanjye muri iki kiganiro. Ndibaza ko ngufite nagize ikibazo cyo kukonekita muri studio, ariko niba unyumva tuza abadukurikiye maze muze ko mikoro imeze neza, dutangiye ikiganiro cyacu.
Yego ndakumva Jean Paul, ndagusuhuje n'abandi bose badukurikiye. Ubwo ndizera ko tuza kugira ikiganiro cyiza. Urakoze. hagutindiye Benon, urakoze cyane. Ndagira ngo duhere kuri iyi nkuru ya Tanzania yagize, uraza no kuvuga no ku bindi turi bugarukeho byose, yagize independence y'imyaka 60. Impamvu ari inkuru iri relevant ahangaha kuri radiyo Iteme ndetse no muri opposition ndetse no ku banyarwanda muri rusange, nuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagiye guhagararira igihugu. Ndagira ngo mbanze mbwire abantu ba postinze bavuga bati se Kagame yagiye muri Tanzania arangije ahagararira u Rwanda muri Qatar, muri kuba berekanye video ngo yavuze ku bintu by'uburezi. Nyabuna ibyo bintu ni distraction. Kagame yatanze discours cyangwa se recorded message ya minota nk'ibiri, ntabwo ari ukuvuga ngo yayikoze uyu munsi, ni ibintu byakoze kuri online kandi n'imyenda yari yambaye iratandukanye, ni ibintu bisigaye bikorwa kubera ko bikora mu buryo bwa online, bashobora pre-recordinga akabyohereza. Nicyo cyabaye. Kagame yari muri Tanzania. Sinzi ko no kwirirwa tujya kubivuga ngo yari muri Tanzania, ntabwo ari byo, ntabwo ari maske ye, ntabwo ari Sofia. Biteye n'isoni kubona ko tusaje dufata n'igihe tukabisobanura. No, ni ibintu biri pre-recorded, yohereje muri Qatar, ariko presence ye yari iri muri Tanzania. Ese musanga abantu bose ari abasazi n'abari abaperezida bose na Suluhu Hassan, cyangwa keretse niba na Suluhu na wari maske na wari Sofia? Ariko sinshaka kujya muri iyo deba. Ntabwo ibyo ni ibintu rwose bidakwiye kudutesha igihe. Nuko gusa nzi ko hari reportage nabonye bakoze bati ni gute yabaye ahantu habiri icyarimwe, kandi nabo babizi ko bimwe yabigiyemo, ibindi yohereje audio cyangwa video bigaragara ko batambaye kimwe. Ndagira ngo ngaruke ku byo narindiho kuri iyi representation Benon ndetse n'abadukurikiye. Kagame kujya guhagarara u Rwanda harimo ibintu byinshi twabivuga. Cya mbere cyo agira independence, ntawe ujya umenya igihe yabereye. Igihugu cy'u Rwanda bagira ngo cyo ntabwo cyavuye mu bukoroni, ntabwo duseta independence ya Kagame ni le 4 juillet, ni enye Nyakanga, kubera ko we kubwe niho aba yizihizwa nk'umuntu. Ntabwo rero byumvikana ukuntu ajya kurepresenta igihugu ku bintu bya independence. Ni nko kuvuga ngo ataye amafaranga kuko ntabwo yemera iyo procedure, ntabwo yemera icyo gikorwa. Yaba yatemeraga yahera mu rugi we. Twabivuze igihe yohereza Ngirente i Burundi. Ni gute ujya guhombya amafaranga y'igihugu ngo ugiye kurepresenta muri independence? Niba ufite ibindi biba byakujyanye, ugiye gutera inyoni ebyiri n'ibuye, nako inyoni ebyiri n'ibuye rimwe. Ikindi, reka yenda hari akawodiyo yenda ashobora kuza kukabakinira namwe mukisekera. Nubwo bakoraga ibintu by'umuco n'ibintu bimeze nk'umuvugo, sinzi Benon ko babikurikiye, hari umugabo wavuze ati tumaze imyaka, numvise bikabije nawe uko yabivugaga ati amahoro, ni nkaho yakavuze ati amahoro ararambiranye. Tumaze imyaka n'imyaniko turi mu mahoro. Twaguze ibikoresho n'ibindi bikoresho, buri gihe turagura tukiyongera mu bumenyi, atariko ibi ntitubigera tubona igihe aho dukoresha ibikoresho byacu bya gisirikare. Ntabwo ari umusirikare yenda n'umuntu wakoraga imivugo gusa, aravuga ati ibibunda n'ibidege n'ibiti bya gisirikare za blende ntabwo dufite ibikoresho kubera amahoro. Benon n'abadukurikiye aravuga ati bwana mwicaranye na Kagame aho ngaho, nimubishaka ndaza kubishaka ndishyiraho. Ati mwicaranye na Kagame aho ngaho, ati mumuganire na Kagame, turebe aho twajya gutestinga ibikoresho byacu. Mu yandi magambo ni nko kuvuga ati ni troublemaker, ni gashoza ntambara, niwe muntu ujya kurasa ibisiga n'inyoni nehe
udafite yenda n'impamvu. Kagame sinzi niba birayabishimye, ariko biriya bamucyuriye aho bari bicaye bati ndaza kwishyiraho, ndibaza ariho byakumvikana neza. Ikindi nshaka guherukiraho mbere yuko nongera guha ikaze Bernard, Kagame yagiye hariya hantu ni nko gusaba uwo yimye nabivuze mbere, ariko noneho s'il vous plaît, hariya bavuze abaperezida babategetse kiriya gihugu igihe cyose, naho bageze uyu munsi. Kagame mu myaka 60 bamaze bizihije bamaze kugira independence, Kagame amaze 1/2 cyayo ari ku butegetsi. Reka mbese mwumva akaririmbo baririmbye, wumve uburyo babisobanuraga bavuga abaperezida baje. Kubatumva ururimi rw'igiswahili baravuga bati urugendo rwatangiwe na Nyerere, Mwalimu Nyerere. Ali Hassan Mwinyi ararukomeza, Mukapa nawe araza ararukomeza, haza Jakaya Kikwete nawe ararukomeza, John Magufuli nawe araza ararukomeza. Bati none uyu munsi nawe Madame Mama Samia Suluhu Hassan nawe ni umwanya wawe, ni igihe cyawe kugira ngo nawe ukomeze urugendo. Uribaza abaperezida bose barimo kuvuga, nta Kagame yarakwiye kujya hariya. Perezida wa Tanzania arahaguruka aravuga ati ndagira ngo twongere duhe ikaze Perezida Uhuru Kenyatta wa Kenya, iwabo bari mu matora, ntabwo azongera gutumirwa. Ashobora kuba rwo rugendo rwa nyuma yakoreye muri Tanzania nk'umukuru w'igihugu, ataraguma ahangaho undi munsi. Ashobora kuzagaruka ubutaha tuzamwakira, nitunamutumira azagaruka ari retired president. Kagame ujya kwicara hano ngaho ngaho gute? Nta soni ugira koko? Reka mwumve uko babisobanuye muri iyi ndirimbo. Tulikuwa na vivuko vitano tu, enzi hizo. Sasa tunavyo 33. Hatukuwa na madaraja ya juu, yani flyover. Sasa tunayo mengi. Tulikuwa na kilomita 1,300 za lami, sasa zaidi ya 11,000. Uwanja wa ndege mmoja tulikuwa nao, ila sasa vingi. Akaendeleza mwendo, akaendeleza mwendo, akaja Jakaya Kikwete, akaendeleza mwendo, Nikombe Magufuli, mwendo naye kaendeleza, Mama Samia zamu yako, inaiendelee. Alianza Nyerere, akaanzisha mwendo, Aliasani Mwinyi kaja, akaendeleza mwendo, akaendeleza mwendo, akaja Jakaya Kikwete, akaendeleza mwendo, Nikombe Magufuli, mwendo naye kaendeleza, Mama Samia zamu yako, tunasema inaiendelea. Watanzania twende, wanashinya wa ushujaa, Dodoma, Tabora, ni lazima iendelee. Arusha, Kilima, Rukuma,
reka nongere mbahe ikaze ndetse mikaze benone nubwo majwi yabanje kugorana ariko aha babisamarayizinze kwerekana ko igihugu atari umuntu ndetse ko nubwo uwagitangije atarahari ariko buri bantu bose babarikoganaye wareba u Rwanda ugasanga nta n'umwe wareba ugavuga uti nta wundi muntu ashobora kwerekana ni umuntu umwe gusa n'uyu munsi arashaka ko batangira amateka y'u Rwanda muri 1994 Perezida Samia Suluhu Hassan abwira mugenzi wa Kenya ati nugaruka uzagaruka uri retired president. Ibyo ntibashobora gupfa kubivuga ku Rwanda. Ndabizi ko bikurikiranye Benon, reka nguha akanya nawe ubwo ndabashakira audio yuriya mu Tanzania wacyuriye Kagame ko ari gashoza ntambara mu gihe ufite nawe ukora assessment kuri uru rugendo ndetse kuri independence. Urakoze Jean Paul. Nabikurikiye koko ni ibintu by'uburyarya biteye ubwoba cyane kuko iyo ugiye kureba ukabona Kagame arifasha agiye mu minsi mikuru ngo ya independence kandi koko nk'uko wabigarutseho mu kanya iwacu mu Rwanda independence itajya yizihizwa ni ibintu mu by'ukuri koko biteye isoni biba bikwiriye gutuma abantu bibaza iki wagira ngo iwacu bahambye umusazi. Buriya hari impere nko kuri icyo cyo kuba tutizihiza independence hari impamvu bakunda gutanga bakavuga ngo independence yabaye ariko hari igice cy'abanyarwanda cyirukanywe mu Rwanda ubwo cyane cyane n'abanyarwanda tutsi bari barahunze guhera 59 na mbere yaho nyuma yaho ariko abantu bakwiye kumva ko independence igihe yatangwaga ntago yari ihawe perezida cyangwa se yari ihawe ubwoko bumwe, yari ihawe igihugu kigiye kuba recognized as a republic, as a sovereign country, igihugu kigenga cyemewe mu mahanga ari repubulika izagira umuyobozi wayo. Aho ngaho ni naho ubutegetsi bw'uyu munsi bushingiye kuba Kagame ari perezida. Ni perezida w'igihugu cyabonye uko cyitwa icyo gihe ku munsi wa independence. Mbere yaho yenda iyo byo ngibyo bitaza gushoboka cyakabaye kuba ari igihugu kimwe n'u Burundi nk'uko byari bimeze. Ntabwo uyu munsi tuba dufite igihugu cyitwa u Rwanda, tuba dufite igihugu gifatanye n'u Burundi cyitwa ukundi kuntu nk'uko Tanzania Tanganyika na Zanzibar byafatanyije bikaba Tanzania. Ariko kuba uyu munsi dufite igihugu cyitwa u Rwanda bikomoka kuri iyo tariki, ari nayo mpamvu nyine hariho perezida w'u Rwanda. Abantu rero bacu, abayobozi bacu kuba batari bumva gutandukanya ibibazo bagiranye n'umuntu runaka cyangwa se nabo ubwabo bafite, ahubwo bakazana inyungu zabo mu gusibanganya ibimenyetso runaka, mu gusibanganya ubutwari bwabayeho, mu gusibanganya umunsi runaka bakawusiba. Ibyo bintu bigira ingaruka nini, ari nayo mpamvu ubona ubwo wavugaga Tanzania ku kuntu bavugaga abaperezida bose uhereye kuri ba Nyerere, ba Hassan Mwinyi, ba Mukapa, ba Kikwete kugera kuri Magufuli n'uyu Samia uriho, bose ari abaperezida bahari, nta n'umwe wigeze uza ngatesha agaciro mu by'ukuri ibyo undi yakoze. Ariko ugasanga mu Rwanda tureke n'abakera bose turetse Habyarimana bavuga ngo leta ye byarangiye igiye muri jenoside, yari yahejeje abanyarwanda mu mahanga, ariko noneho uze ujye kuri ko basimbuye direct, uwo Kagame yasimbuye direct, Pastor Bizimungu, nta hantu na hamwe ushobora kumubona na hamwe, nta disikuru ye ushobora kubona, nta bikorwa by'igihugu yari yigera ajyamo. Ibyo ni ibintu biteye agahinda kandi biteye ubwoba ku gihugu,
byanakugombye kuba umuntu wa mbere bitera ubwoba by'ukuri ari Kagame, kuko uko atreating abandi there is much possibility ko nawe ariko azaba treated. Birashoboka ko nawe uko afata abandi nawe mu by'ukuri ashobora kuzaba ariko azafatwa, kuko mu bintu biteza umutekano muke ni ukutaha agaciro abenegihugu, uhereye ku bayobozi ukageza ku muturage wo hasi, kuko igihugu ni icy'abantu bose. Mu by'ukuri mu bikorwa byose byakabaye mu Rwanda twakabaye tubonamo duhere kuri Pastor Bizimunga bambere tubihoreye, kuko abenshi baranigendeye bari ku isi bafite amakosa, that's true, bagiye bakora. Nta nubwo wavuga ko uhereye kuri Nyerere nabo bose ukajya kuri ba Hassan Mwinyi ukajya bose ntago barabamarayika, bafite amakosa bagiye bakora, ariko ntago bikuraho ko babaye ba perezida b'igihugu cya Tanzania, kandi bakaza no kubahiriza mu by'ukuri iryo hererekanya ububasha gusimburana mu buyobozi, umwe avaho undi ajyaho. Bikaba ari byo bintu byashyize Tanzania mu mahoro, abo baririmbaga bashimaga bavugaga bavuga ko habaye guhererekanya, hagakomezwa intego, ibyo bintu bakaba barabyubahirije. Ndetse hakaba hatarabayeho umuyobozi uza ngo yikange avuge ngo ndabona mu ishyaka ryanjye harimo umuntu urimo kuzamuka ushobora kuzaba muri bamwe bazansimbura, noneho agavuga ngo reka mwice kugira ngo hazabure unsimbura, abaturage bigaragambye ko ari igihe bashaka zabategeke kujya mu mihanda bavuge ko ari igihe bashaka. Ayo niyo mahoro, n'iryo shingiro ry'amahoro mu by'ukuri ari muri Tanzania, nuko buri muyobozi yumvishije ko ahari ariko ahabereye abenegihugu, ahabereye igihugu mu gihe runaka, akavaho akagisigira abandi. Abo bayobozi bamenye ko batari imisozi batazatura burundu, ibikorwa byabo bigomba kuba ari ibikorwa mu by'ukuri nk'uko bafashijwe inkoni n'uwo basimbuye, bagomba kumenya yuko igihe kizagera bakagomba kuyitanga, kuko byanze bikunze hari umunsi bazaba batari no mu isi. Ibyo wabirebera ko mu by'ukuri nkaba Nyerere yaragiye, Mukapa ubundi yaragiye. Uribaze rero igihe hariho umuyobozi, genda duhere nko kuri Nyerere wari watangiye, ariko akumva ko agomba kweliminating aba comrades bose bari competent mu by'ukuri bafite ubushobozi bwo kuba bazabasha kuyobora, akagira imyumvire yo kubica, kubakuraho bitewe n'uko bafite ubushobozi. Mu by'ukuri ubu Tanzania nayo yakabaye iri mu bihugu byazahajwe n'intambara. Nkuko bavugaga ni ibintu biteye isoni kuba yari yicaye hariya ari kumwe na ba Uhuru Kenyatta, bari hafi mu by'ukuri kuva mu buyobozi bagasimburwa mu mahoro, ariko mu Rwanda akaba arimo yidoderaho igihugu, kandi we imyaka yo kubaho irimo irangira. Ni ibintu mu by'ukuri ntabwo ushobora kumenya, nkunda kubivuga, ntabwo ushobora kumenya ubwo businzi bw'ubutegetsi aho bwamugejeje, kuko niba abizi ko igihe cye kirimo kurangira imyaka 60, abantu bose abo batangiranye nabo bahanganye nawe, ahanganye almost n'igihugu cyose n'abaturage bose, uretse bakeya bindi bamuriho bamuriraho bakamubyinira akamubwira ati bose humura turagushyigikiye, akaba azi ko igihe icyo ari cyo cyose azaba atagihari kandi u Rwanda rugasigara, ariko akaba nta mugambi afite wo kugira ngo abe ategura gusiga igihugu mu mahoro, ahubwo akaba akidoderaho nk'aho ari umusozi azagituramo burundu, yigizayo abantu bose bakora ubucuruzi bagatera imbere, yigizayo abantu bose abona bafite potential zo kuba bazamuka bakajya mu myanya y'ubuyobozi, bakagira icyo bavuze, bakagira ijambo, abo bose akaba abavutsa igihugu. Ni ibintu biteye agahinda. Wibaza iyo yicaye wenyine atekereza, akaba atekereza u Rwanda, akaba areba aho rugana, niyo agira n'uwo mwanya, cyangwa se ibyo atekereza gusa ari ukuvuga ngo uyu munsi burira bute nkiri ku butegetsi. Ni ibintu
biteye agahinda Jean Paul ari nka high point genda nubwo irrelevant ariko nayikomozaho ku bintu bijyanye n'amadeni byose byo kujya haya muri Tanzania wabihuza na pressure iri kuri Kagame n'ubutegetsi bwe byanze bikunze Jean Paul Kagame azagonga umuryango atagonga murango nuko abasore bakunda kuko ramborera komeza Jean Paul azagonga umuryango byanze bikunze kuko imikorere ye yo gufata ibintu byo gushushanya abantu gusa ntago bishobora gukora nk'ubu turabizi ko umupaka we na Uganda urafunze Uburundi nuko abagerageza kugira ngo agende agira uko abikosora avuga ubugambati ariko mu bikorwa nta gikorwa ari amagambo gusa ibyo rero bishyira pressure kuri economy tuzi ko ngubu nk'iyo ugiye kureba bavuga ko ideni rigeze kuri 71% ariko iryo deni wakwibutsa abanyarwanda ko muri 2009 amadeni yose bari bafite uhereye ku Habyarimana kugeza icyo gihe yari 1 billion na miliyoni 600 yabaye yarasibwe yose avaho hasigara make nka miliyoni 400 bahera aho ngaho ariko ubwo guhera 2010 kuzamura hejuru kugeza ubu ngubu ya in ya out umwaka utashye buri mwaka uje igihugu gisurvivingiye one kumfashanyo kuri donation noneho icya kabiri inguzanyo gweba abakoze inguzanyo kugira icyo akora inguzanyo noneho hakikubitaho iyi fantasy yo kuvuga ngo arashaka kwimpressinga amahanga kwereka amahanga ko afite ibyo akora mu by'ukuri nubwo yaheze ku butegetsi ariko afite icyo akora noneho bigatuma agenda agafata inguzanyo zo kubaka za convention kubaka utuzu kamwe hirya no hino bidasobanutse nyirayo nta nugaza ngo avuga ati uyu ni umushinga wa leta bice mu nteko bavuga ngo dukeneye kubaka iki ahubwo ari muri fantasy gusa zo kugira ngo abantu bazavuga ngo reba inzu yubatswe ku butegetsi bwa Kagame za Kigali Arena ibiki byose ibyo bintu rero kuvuga ngo arubakira igihugu ku madeni uyu munsi yafashe madeni umwaka ukarangira ubutaha agafata ubu ni ukuvuga ngo aho bigeze aho bagiye gutopinga ku buryo badashobora gusubira mu kigo icyo ari cyo cyose ngo basabe inguzanyo iyo nguzanyo iboneke ntekereza ko nariya deni uko barivuga atari ko bimeze koko ni tekinika kuko bakabaye baranabafungiye kera batagifata inguzanyo ariko bagenda babeshya imisoro babona kugira ngo bagaragaze ko bafite capacity yo kwishyura ariko aho ko byagenda kose kuko ubu muri mwaka bafashe inguzanyo ntago bayivuze mu byo bavuze mu byo batangaje mu ideni bafite ntago ryo included ubwo nuvuga ngo raporo y'utahizaza iri hejuru cyane bigeze muri 80% n'umwaka utaha bazongera bafate kuko niyo survival yonyine bafite imishinga yose bakoze ishingiye gusa kugira ngo bagaragaze ngo Kagame dore yubatse inzu convention center dore yagize atya ntacyo bimaze ntacyo byinjiza bivuga ngo bazakomeza gufata inguzanyo kugeza igihe mu minsi ya vuba aha tuza kubona nta mafaranga bakemerewe kubona icyo gihe hazaba ibibazo byo kandi ubu byaratangiye uzi ko akenshi wumva ngo abaganga ntibishyurwa abarimo ntibishyurwa baki abantu apfa guhanyiriza agakomeza kwishyura ni abasirikare ibyo rero Kagame ibyo bintu nibimara kugeraho pressure turabizi ko agenda yimanura yerekeza ku baturage hasoreshwa umuturage ukora ikintu icyo ari cyo cyose azagezaho akodeshe n'abantu amazu yabo batuyemo turabizi ko ngo abantu basorera ubutaka bakodesha ubutaka mu gihugu cyabo umuntu agakodesha ubutaka mu gihugu cye aya ni amategeko ajyaho ariko
ameze nk'ayandi ya apartheid. Itegeko kuba ririho ntabwo bivuga ko ari rizima, rishobora kujyaho akagutegeka kuryubahiriza, ariko iryo tegeko binyuranyije n'uburenganzira bwa muntu. Abaturage b'Abanyarwanda ni abantu bahatuye guhera kera, ntabwo ubutaka babuhawe na leta mbere y'uko habaho republic cyangwa hajyaho leta. Ubwo butaka bw'abaturage babufite ari ubwabo. Kuvuga rero uyu munsi ngo barabukodesha, umuntu agakodesha ubutaka, ibyo byose ni amategeko, ni ibifasha ubutegetsi bwa Kagame kugira ngo burebe ko bwa servicing is loans babasha kwishyura iyi myenda bafata mu ma foreign institutions, financial institutions. Ariko aho biganisha bizakomeza. Wigeze kubona Abanyarwanda bataka bavuga ngo imisoro ibamereye nabi. Ikiriho nuko bizakomeza kuzamuka ku buryo abantu nubwo baribaki inzu yawe, igihe kigiye kuzagira bagatangira gusaba ubukode bw'inzu yawe, ugakodesha inzu. Abanyarwanda bose bakaba bakodesha n'uwiyubakiye bose. Ibyo rero birashyira igihugu mu kaga, nta mahoro ahari, ni ibibazo biteye ubwoba. Ibyo rero byose nibyo biba uruhurirane, akareba ibibazo afitanye na Uganda, akareba Burundi. Niyo mpamvu agenda azerera, ajya Tanzania, ajya hehe, areba ati yenda reka ngerageze nkora umubano, nkora iki, ariko ntacyo bitanga kuko ntabwo Tanzania ijya gushakira amahoro mu Rwanda ngo ijye gusura Kagame ngo batume Tanzania igira amahoro, cyangwa bajye kuyashakira muri Kenya cyangwa muri Tanzania cyangwa muri Congo. Iyo ushaka amahoro ushyiraho amahoro imbere mu gihugu, mu bene gihugu, hakaba umutekano imbere mu gihugu. Ni nabyo biguha imbaraga zo gutuma ugira ijambo naho handi ushaka kujya, haba muri Tanzania, haba i Bugande, haba n'ahandi. Ariko igihe abo bandi ujyamo bazi ko iwawe hari induru, abantu bavuza induru, abantu bicwa n'inzara, abantu hari ubushomeri, abantu hari impunzi ziri hanze zirwa zivuza induru zitaka zivuga ziti igihugu cyacu, ntabwo mu by'ukuri nta gihugu gishobora gufata serious ngo kivuge kuri umuntu muzima. Nibyo bya Kagame ahajya hose nyine nibyo. Niko wabizi ko ahandi ho yabaga yagiye, niyo yabaga ari umushyitsi mukuru, niyo yabaga amagambo ari buze kuvuga, ariko ubu ibintu byarahindutse mu by'ukuri. Nawe ndacyanga Jean Paul turazakomeza bakoze. Uvuze ku Burundi, ni kimwe mu ngingo zikomeye twagomba kuvugaho, tugomba ndetse no kuvugaho, ariko kuko nta analize yenda tubwiriye gukora. Uburundi mu yandi magambo bwabwiye u Rwanda buti n'abanyabwenge cyane, bababwiye bati mwibagirwe ikintu cyitwa umubano namwe. Ngiye niyo interpretation nahaye iyo nkuru, nayo ni yasohotse kuri Taarifa, aho bavuga ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Albert Shingiro yavuze ko umubano w'u Rwanda n'u Burundi uri mu nzira nziza. Igisigaye ko ari uko bashyikirizwa abantu bagerageje guhirika ubutegetsi bwa Perezida Nkurunziza, bigateza imvururu zabwiye nk'abantu benshi. Mu yandi magambo niho ubwira ati nibyo nta bindi, mutabaduhaye, mutabadushyikirije, mwibagirwe relation diplomatique n'igihugu cyacu. Ni nko kubakubita urushyi mu mazi, ni nko kubakandagira mu isahani yari imwe isigaye bose bayireba igiye kubafasha, ariyo bari bategereje guhembukiramo. Reba Burundi bubabwira iriya jambo. Biriya bintu ntabwo ari coincidence ngombwa Benon kuvuga ngo Tshisekedi aravuze ati ngwino wowe udwane n'abakurwanya ahangaha muri Kongo, injira, karibu wowe nta kibazo. Oriemo Kera akavuga ati ntabwo dukeneye kongera kuganira na leta y'u Rwanda mu gihe batarafungura imipaka. Uburundi buti
ntacyo mutubwira mutaraduhabariye. Mu by'ukuri ni isolation yo mu rwego rwo hejuru, isolation yo mu rwego rwo hejuru. Nubwo tuvuga ati yenda bazagerageza kwihagararaho kubera ubujura n'ibindi, ariko ntabwo biri ari ibintu biri long lasting, ntabwo ari ibintu bimara igihe kinini, ntabwo biri sustainable, kubera ko abadepite bazakenera guhemba. Ni nayo mpamvu ubona abantu nk'abariya basabe bafungwa mu buryo budasobanutse, nubwo bakaba badashobora kubashyiraho bavuga ati dore icyo tubarega. Kubera iki? Kubera ko nabo ubwabo barimo gustragolinga. Buri icyaha ari icyaha. Uzabirebe leta y'u Rwanda, abantu ngo baviyoye amategeko ya covid, abageni bagiye kuri barenze ku mategeko ya covid, bajeneho barimo bayibingira, bajya gusabira abantu bakavuga bati no, turabafunga, amategeko arubahirizwa. Ngo abakoze pari bariya barimo ba jepoli bageze bakavira mu rupfu, batinjira mu ngo ngo bakoraga drugs, bakaberekana abadamu ngo bakubise ngo bakoze ibisona abandi, nabo bakabashyira hariya bakaberekana. Impamvu udashobora kwerekana abantu nk'abo ba Kitoko, basonga, uba wafunze basabe ukamuvana ku mirimo. By the way, iyo ugeze aho wirukana umuntu ku mirimo, ni uko uba ufite evidence zihagije yuko umuntu atazakagarukaho, kandi kubera yuko yakoze ibyaha bishobora gutuma atabigarukaho. None se ko abandi bose mwihutira kuberekana ngo dore barenze ku mategeko, barenze kuki abo ngabo bahombeje za miliyoni, bafite ibibazo birenze ibyo bireba abanyarwanda bose? Ni iki gituma bitureba twese, bitari uguharabika umuzungu umwe gusa cyangwa babiri? Mbwira impamvu, mbwira impamvu bo bumva icyo kintu atari ikintu gikwiriye kwitabwaho. Ni iki gishobora gutuma batabashyiraho imbere y'urukiko ngo bavuge bati tugukurikiranyeho ibyaha bijyanye n'itegeko iri n'iri? Erega niko bigenda. Buri umupolisi kugira ngo ushyireho ipinga agomba nko gusita itegeko rigufunga, ntabwo ari ukujya guterura mu nzu gusa ngo ngwino tuzaba tukubwira. Kandi noneho tubamenyereye ko bashyira ati bari transparent, bazana abantu bakoze ibyaha bakaberekana. Kuki abo bandi bataberekana? Kubera yuko harimo ibintu birimo gucika muri kiriya gihugu, hari ibyo badashobora kuvuga. Sabe buriya mu bintu by'imiti n'ibindi, n'inaha za pharmaceutical n'ibintu bihenda cyane, ibintu by'imiti y'amafarumasi. Urumva rero buriya bujura niho bakorera ubujura bya covid, yenda kubika imiti n'ibindi. So harimo icyo kibazo rero. Ntabwo nabivuga, mvugiye kuvuga bankruptcy iri hariya, ntabwo navuga ngacika ururondogoro. Ndagira ngo ngaruke kuri ibi bintu tumaze iminsi tugarukaho by'uyu muryango wa Rwigara n'izi manza zihoraho. Bisigaye noneho usigaye berwa n'izari. Reka bumve urw'uyu munsi maze tuze kugaruka dukoreho komantere. Dukomereze aho mu Rwanda, aho urukiko rw'ubucuruzi rwa Kigali rwatangiye kuburanisha mu bujurire urubanza umuryango wa Assinapol Rwigara watsinze umujyi wa Kigali ku mutungo w'ubutaka uvuga ko wambuwe binyuranije n'amategeko. Ubutaka buri mu mujyi wa Kigali bwaje kwegurirwa ikigo cy'ubwishingizi ndetse igice kimwe cyabwo kikaba cyarazamuwemo inyubako nini. Mu bujurire watanze umujyi wa Kigali uvuga ko ubutaka umuryango wa Rwigara uyitirira butari ubwabo bwose, ndetse ngo wari utari wabwegurirwa ku buryo bwuzuye. Umugore wa Rwigara Adeline Mukangemanyi yari mu rukiko, ariko yarahagariwe n'umwunganira mu mategeko. N'inkuru ya Jean Claude Mwambutsa.
ababuranira umujyi wa Kigali basaba ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze giseswa kuko ubutaka bwatsindiwe na Rwigara butari ubwe bwose. Bemera ko umuryango wa Rwigara wahawe ubutaka n'umujyi wa Kigali ariko ukaba ari kubwegukana burundu umaze kwishyura amafaranga yo kwimura abaturage bari bahatuye. Gusa nk'uko bivugwa n'umujyi wa Kigali ngo Rwigara yishyuye igice kimwe cy'abaturage, abasigaye bishyurwa n'ikigega cy'ubwishingizi RSSB. Umuryango wa Rwigara ariko wo uvuga ko ufite ibyemeza ko wishyuye abaturage bose mu mwaka wa 2005 ariko ntuhabwe ibyangombwa byo kubaka. Ku rundi ruhande umujyi wa Kigali nawo ukavuga ko ufite inyandiko zo mu mwaka wa 2009 zemeza ko Rwigara yari atarishyura abaturage bose. Aha ni naho impaka zishingiye. Umuryango wa Rwigara uvuga ko utashira amakenga inyandiko za nyuma y'ibihumbi 2005 kuko umujyi wa Kigali wari watangiye kwerekana ko wifuza kumwambura ubutaka. Uyu muryango uvuga ko wasohoye akayabo ka miliyoni zigera kuri 500 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ubone ubutaka. Ngo wasabye kwishyurwa niba ubutaka bwari bukenewe ku zindi mpamvu, nyamara gushyikirizwa miliyoni 6 gusa utemeye kwakira. Bahise biyambaza urukiko rwemeza ko Rwigara yambuwe ubutaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Umucamanza wo mu bujurire yasabye buri ruhande kuzana urutonde rw'abaturage rwishyuye ndetse n'ibimenyetso by'agaciro kishyuye buri muntu. Mu rukiko ariko uruhande rwa Rwigara rwagaragazaga igisa n'impungenge ku bimenyetso byagaragazwa n'umujyi wa Kigali. Barasa n'abadafitiye icyizere umwimerere w'ibi bimenyetso kuko bemeza ko uyu mujyi wakoze ibishoboka byose ngo bambure ubutaka. Asina Paul Rwigara ni umunyemari wamenyekanye cyane mu Rwanda kugeza mu mwaka wa 2015 ubwo yapfaga mu cyagaragajwe n'ubutegetsi nk'impanuka yo mu muhanda, nyamara umuryango we ukavuga ko yishwe. Urupfu rwe rwakurikiwe n'imanza nyinshi zishyamiranyije umuryango we n'inzego z'ubutegetsi. Umugore we ndetse n'umwana we banafunzwe igihe kigera ku mwaka mbere yo guhanagurwaho ibyaha birimo kubiba amacakubiri. Mu mvugo yeruye bamwe mu muryango wa Rwigara bashinja ubutegetsi uruhare mu rupfu rwe, bakavuga ko yakomeje gutotezwa azira imitungo ye yifuzwaga n'abanyabubasha. Ibi ntabwo nshobora navuze ni keretse gusa kubya updating kuvuga ngo hari izindi usigaye unayoberwa n'imanza yendi zari zo kubera ni nyinshi cyane. Ni bya bindi twavuze tuvuga tuti leta ubwayo hari naho igeraho ntigire ikimwaro ntigire isoni zo kumva ko ibi nabyo ubwayo bigayitse ndetse bitayigaragaza neza, kuko izi manza zose ndazizi cyangwa se twarazitangiranye twarazumvaga aho bavugaga ngo inzu ngo zaguye ku bantu, murambisubiramo inshuro nyinshi ku buryo bisigaye biteye ubwoba ukuntu wumva nawe utangiye kwisubiramo. Ariko ibyo bintu byose barimo kuvuga byo kujurira baratsindwa, tekereza no kugira ngo Rwigara atsinde urubanza mu mujyi hariya ni nko kuvuga ngo mbese biriya ni nk'uko n'uruhinja rushobora kuba rwacu urwo rubanza. Kugira ngo ayitsinde urubanza nuko n'uruhinja rwacu urwo rubanza, ariko bakavuga batereka tudaraginge tugende tubikurura kugeza igihe bazarambirwa hirya no hino. Harassment ibi ngibi nzabigarukaho mu buryo burambuye tumaze kubona cyangwa se icyo gihe bizongera mugani bazongera kutubwira update y'urubanza. Ariko biteye isoni ntabwo mfite n'icyo nanabivugaho, ndabizi ko nawe ubushize twabivuzeho ubushize, ariko izi manza ntabwo ari za zindi z'ejo bundi zakoje banki. Ibi ni ibindi imanza za buri munsi cyangwa se z'ubwoko bwose, kandi muri za jurisdiction zitandukanye. Izi manza civile criminelle ntabwo ushobora kubisobanukirwa. Reka niba ufite icyo wabivugaho bwana Benon, reka nze nguhe ijambo mbere yuko tujya kuri iyi reportage ya VOA ku bijyanye n'itangazamakuru. Urakoze Jean Paul. Mu by'ukuri iri ni ryo shingiro ry'ibibazo biri mu Rwanda, kuko burya cyane cyane ubu twumva ni ibibazo biri kwa Rwigara, ariko biragenda bikamanuka bikagera ku buzima bwose bw'igihugu, ku banyarwanda benshi bibaho, benshi batavugwa. Uvuga kuri ibyo bibazo bya ba Sabe uriya wari ukuriye
ikigo cy'igihugu cy'imiti ni ukuvuga ngo hari ibibazo byinshi bibera mu Rwanda ariko uburyo biba managed ugasanga ni ibintu by'urukozasoni bitari muri by'ikinyejana 21st century ari ibintu yewe no mu kera ku gihe cy'primitive cy'igihe cya kera ibintu bitarakorwa gutya bitaranashobokaga n'ubaga ibintu bikorwa nk'aho ari inzu y'umuntu arimo afata ibyemezo mu nzu ye igihugu kidafite bene cyo igihugu kidafite abaturage umuntu azaguruka akifata ibintu kuri ngo bitekereza iki kibanza iki kiriho ubu ngubu barimo kuvuga if my memory serves me well ngengo ni cya kindi Rwigara mbere y'uko apfa yari yaratsindiye umujyi wa Kigali ahubwo ufite kumwishyura noneho baragarutse bavuye mu byakoze banke bavuye mu byakoze banke iby'inganda z'amatabi byinshi ni ukuvuga ngo umuryango wawushyize mu manza by'impapuro ngo z'impimbano za Diane ngo undi yavugiye kuri WhatsApp Adeline avugana n'abavandimwe umwaka umwe ukinjira undi ugasohoka abantu mubahoza mu manza kwinjira gusohoka buri cyumweru ibyo bintu bifite ingaruka ku gihugu ku bukungu bw'igihugu mbere tutavuze kuri abo bantu toteza ubwabo igikomere ubatera frustration bashyiraho ibyo tutabivuze ku gihugu muri rusange kuri buri abantu batakaje akazi ntushobora kuba ukuntu bangana bakoraga muri ibyo bikorwa by'ubucuruzi byakorwaga na Rwigara aho bose babuze imirimo imisoro yinjiraga yabuze imirimo tuzi ko bwo aho batwaye ntacyo bahakoresha hinjiriza igihugu ibyo bintu it's myopic ni ubuhumyi butuma umuntu kubera ubugome bwe n'imyumvire ye mikeya aho mu gihugu kigasubira inyuma mu buryo buteye ubwoba ariko ibi wakongera ukabirebera ku nzego ku bantu bari mu nzego mu Rwanda cyane cyane iz'ubucamanza abantu mu by'ukuri bihandagaza bakajya no gucira imanza abantu bakoze ibyaha kuri leta zabanje bavuga ngo kuki ibi byabaye mubireba mugaceceka mukabyihorera abantu bakarengana bakicwa muri jenoside kuki ntacyo mwakoze abantu bamwe bakiregura bakavuga bati yewe bambwiye gutema ndatema kuko iyo ntatema nanjye bari kuntima bakavuga ati ugatinya gutemwa wowe ugatema abandi nibyo turimo kubona uyu munsi noneho ahubwo aho abantu batotezwa inzego zose z'ibireba iz'ubucamanza zikabibona iz'umutekano zikabibona yewe n'iz'abanyamadini bajya gusenga buri gihe ku cyumweru na ryari bose bakabibona ntihaveyo umuntu n'umwe ngo avuga ati nyamuneka nimusigaho ibintu mukora ni umuvumo mukururiye igihugu kuba mwarisha umuntu abasigaye be mukabatoteza imitungo yose mukaba muyitwara yose mwarayitwaye uyu ni umuvumo ukomeye mukurura ariko mu by'ukuri ni ukundi gutsindwa kurimo kugaragara ku nzego sosiyete sivile yo mu Rwanda cyane cyane cyangwa se n'izindi nzego zindi zaba iz'ubucamanza zaba iz'umutekano ntabwo ibi bintu abantu bakwiye kuba babireba ngo baceceke kuko ntawe bitazageraho murambivuga biri kwa Rwigara ejo bizajya ku wundi bwa bucamanza buzwi guca mu mategeko niba hari umuturage w'ibyo undi hene uburyo aburanishwamo agahanwa ngo ni ubuzwi guciye mu mategeko n'ubundi Kagame yavuze butazwi budakurikiza amategeko ubwo budakurikiza amategeko nta muntu wakabaye yicara ngo aceceke abwemere kuba mu gihugu kuko ntabwo uzi abo bwagenewe nawe ubwawe bushobora kugeraho turabizi ko ubu ngubu hari abasirikare benshi bafunzwe duhora tubivuga harimo ba Rusagara harimo ba Tomu harimo ba Rugigana harimo abantu benshi
bamwe bafunzwe ngo umwe yaravuze ngo undi yumvishije iyi radiyo ngo umwe ibyo ni ibintu bitakibaho ku isi. Nta muntu ufungirwa ngo yumvishije iki ngo yavuze iki ngo yumvishe radiyo runaka. Ibyo ni ibintu bitakibaho, bidafite abantu bishobora kwerekeza igihugu icyo ari cyo cyose. Ariko nyine aho bishingira ni hamwe, impamvu bigishoboka, impamvu bigikorwa ni uko hari abantu bamwe bibwira ngo umuntu akaza akavuga ngo hari ubutabera bumwe buzwi ariko mfite n'ubundi nkoresha butanditse budafite aho bukora. Abantu bagace icyo cyonyine cyari kuba ari ikintu cyari gutuma parliament ihamagaza president agasobanura ubwo bucamanza bundi aho bukorera, itegeko bukoresha, impeachment igahita. Icyo cyonyine cyari gihagije. Ariko kubona baceceka ibi bintu biba, ukabona umuntu ahohoterwa ugaceceka, ejo bizagenda bigere ku muntu wese. Igihe byabaga mbere turabizi ko ibibazo byose bigenda biba. Ejobundi ba Patrick Nyamvumba bari mu buyobozi, ubu ntabwo barimo. Bwa bucamanza butabaho niho bugenda bugera kuri buri muntu wese. Ibi rero icyo biba bigaragaza nta kindi nuko buri munyarwanda wese aba agomba guhaguruka ibintu akabyamagana. Wakumva ngo kwa Rwigara bamerewe nabi, ntibibe ikibazo cyo kwa Rwigara, ahubwo kikwiye kuba ikibazo cy'abanyarwanda bose. Abanyamadini bagahaguruka byo kuvuga Imana, ariko badahaguruka ngo bavugire abarengane, bahaguruke bamagane. Ejo hazaza rwose hazabacira urubanza, hazabagaya, amagambo yabo birwa bavuga n'ibiki byose bizaba impfabusa, kuko niba badahagurutse ngo bahagarane n'abarengana, batume igihugu mu by'ukuri kigira umutekano, abantu babona imikorere. N'ubwo bukene bwose n'aya madeni twavugaga nta handi aturuka. Ntabwo ushobora kuba bene igihugu badafite uburyo bakora, badafite imikorere, igihugu kireba hanze gusa kugira ngo abe ariho kibona amafaranga. Abantu bari mu bucuruzi ari abantu bari artificial, ibintu bihimbwa na leta bigakubitwa bagatwara ibintu by'abacuruzi mu by'ukuri bari experience, bafite ubumenyi mu bintu by'ubucuruzi, bakabibambura akabiha abantu gusa kuko bazi kuvuga ibitariho, babeshya, bavuga leta ibyo yakoze n'ibyo itakoze. Ubucuruzi bukazamba, nta nyungu n'imwe ihari. Nicyo gisubije u Rwanda inyuma, abantu ugasanga ibintu biradogera, ubukene ari ubukene, ibintu biciye. Ibi rero ni ibintu it's alarming, Jean Paul. Nicyo gusa umuntu yabivuga, reka tubitega amaso aho bigana. Urakoze cyane Benon. Nk'uko nanjye nabivuze, ntabwo tuzareka kubivuga nk'uko leta y'u Rwanda yenda ishaka kubigenza, ariko iyo leta yo icyo isunika iba ishaka ko abantu bageraho bakagivinga ati bakavuga bati turananiwe, noneho igakora ibyo yishaka. Nubwo mbivuga muri ubu buryo, si ukuvuga ko yenda ari ibintu yes ku Rwanda birasanzwe gukorwa, ariko ku bandi bantu bari beza nabyo ibintu ntabwo bibaho. Tuzakomeza kubyamagana, tuzakomeza kubyibutsa, tuzakomeza gukangurira n'abanyarwanda nk'uko nawe bari mubikora, kugira ngo abantu bajye bamenya ko nibwo buryo bwonyine bushobora gutuma yenda iherezo bizageraho, bikageraho ku bijyanye n'ako karengane bakorwa ku buryo burengeje. Kuko hagomba kubaho ikintu cyo kwamagana ako karengane. Wavuze uti ni abantu benshi babikorwa, nanjye nkawe. Ahubwo ibaza uti niba bikorwa kwa Rwigara bivugira, bazi kwivugira, byagaragaye ko batashobora kutivugira, nawe mbwira impamvu nako, cyangwa umbwira abantu bandi uko bangana badashobora ko bavuga, batinye cyangwa se bapfa bavuze batangiye kuvugira mu karere n'ahandi. Barashize, ni benshi cyane. Uyu muryango wa Rwigara ni symbole, ni ikimenyetso gusa, ni evidence yonyine. Ariko ubundi abantu bo barashize, abatavuga n'abashobora kwibeshya bakavuga bakaba barapfuye ni benshi cyane.
reka nongere nibute ko ibi bintu leta y'u Rwanda ikomeza gukora iherezo rya ibintu bakora ntabwo birangira bityo cyane cyane ko bizwi neza ko ari akarengane bakoreye uyu muryango. Ntabwo umuryango wawe ushobora gutsinda urubanza mu gihugu nk'u Rwanda bahawe ubutabera nyabwo, keretse bamaze kureba iruhande bakavuga bati ahangaha leta nta kintu iri buvugira aceceka. Ibi rero tuzabigarukaho, ariko ni amahano ahoraho, nicyo kibabaje. Sinzi impamvu leta y'u Rwanda itabona ko ibintu bigayitse cyane, ndetse nk'uko nabivuga ko bashaka kuvuga bati uyu muryango uzagera mu giving up, bavuge bati murekeraho. Kandi nibyo ubushize navugaga, mvuga nti hari bimwe ugaragaza ko FPR ivuga ati harahongejeje, iyo ngezaho yenda tugatangira kuba harimo disagreement cyangwa se harimo nka statement contradictingana, umwana akavuga ibi, umubyeyi akavuga ibi, hari aho baba bariho bagera bavuga bati yenda trick zacu zirakora. Ariko byagaragaye ko uyu muryango ari mugari cyane kandi ko bakomeza kwamagana akarengane, bagahangana nubwo bazi ko nta butabera buhari, ariko ari nako regime ikomeza kuba expose. Ndagira ngo nsoreze kuri iyi nkuru y'ikigereranyo cy'abanyamakuru. Navuze ni inkuru nziza ku bakunda revolution cyangwa se bashaka impinduka, ni inkuru mbi ku Rwanda. Reka tumaze tubumve, dukore komantere za soza ikiganiro. Nongere ndabaha ikaze inshuti bakunzi b'Ijwi ry'Amerika. Ishamwe mpuzamakungu ryitaho ubwigenge bwo gutangaza amakuru CPJ mu mpfunyapfunyo ryemeza ko abamenyesha amakuru bagera ku 293 ku isi yose ari bafunzwe mu karere ka Afrika bo mu buseruko n'ihembe rya Afrika. Ibihugu vya Eritrea, Ethiopia n'u Rwanda biza kwisonga mu biharurwamwo abamenyesha amakuru benshi bari mu mvuto. Ibindi reka tubibaze umenyesha amakuru y'Ijwi ry'Amerika i Nairobi muri Kenya, Eloge Burikaneza. Ikiganiro cy'umwaka cyasohowe na CPJ kuri uyu wa kane cyerekana ibitigiri byo gushika ku itariki ya mbere ku kwezi kwa 12. Uwo muryango ufite icyicaro i New York muri Amerika wemeza ko umwaka wa 2021 wabaye mubi cyane kandi uruhije ku banyamakuru muri rusange ku isi yose. Kugeza kuri iyo tariki abamenyesha amakuru bagera ku 293 nibo CPJ yamenye ko bari bafunzwe mu bihugu bitandukanye bazira umwuga wabo. Ubushinwa buza ku isonga ry'ibihugu bifite abamenyesha amakuru benshi bafunzwe, bukaba bufunze abagera kuri 50. Hakurikira ibihugu bya Myanmar kirimo afunzwe 26, Misiri 25 na Vietnam 23. Muri Afrika turetse Misiri mu buraruko mu turere twa Afrika y'ubuseruko n'ihembe rya Afrika abagera kuri 45 barafunzwe nk'uko vyemezwa na Muzoki Mumo atwa CPJ muri ako karere. Abazwa hanini na Ethiopia. At the top we have Eritrea, which has 16 journalists behind bars. A particularly disappointing figure for us was to find that kwisonga haza Eritrea isamenyesha amakuru 16 bari mu mabohero. Ibitigiri by'umwihariko byanaduciye intege cyane n'ibyo muri Ethiopia. N'imiburi twasanze hamenyesha amakuru 9 bafunzwe kugera ku wa mbere ku kwezi. Iki ni kimenyetso cyo kunyuka ku bwigenge bw'itangazamakuru muri icyo gihugu kuva hadutse intambara. Kandi twamenyesha ko nubwo twemeza abanimiburi 9 dukomeza gutohoza ku bandi banyamakuru bafashwe mu kwa 11 aho hatangazwe ibihe bidasanzwe following the declaration of the state of emergency. Niko yabwijwe rya Amerika mu kiganiro cyihariye. Umukenyezi yemeza ko n'u Rwanda rutoroheje amenyesha amakuru mu 2021 ku bari bafunze umwaka uheze hiyongereye ko 3. When we look at our region, another country where we find that things are not so good for journalists is Rwanda. In our data this year, we found that there were at least 7 journalists. Akarere kacu dusanga ikindi gihugu ibintu atari byiza ku banyamakuru ari u Rwanda. Kugera ku itariki ya mbere uyu mwaka twasanze abagera kuri 7 bari bafunzwe, hiyongereye ko 3 kubo mu mwaka uheze. Benshi muri bo bakorera urubuga rwa YouTube bagashikiriza canke bagahijamba abantu bashikiriza ibintu mu Rwanda bakora ko bagasha. Ingendo iteye akoba gose. This trend is extremely worrying. Avuga nka Muzoki Mumo, Perezida Paul Kagame amenyereye kandi ivyo banenga bimushikako. Mu nama y'abayobozi mu mpera z'ukwezi kwa 11 yabikomojeho, asanga hatobanza kwihutirwa gufunga mu gihe abantu bashobora kubeshuzanya ku makuru atangwa. Uko niko abisobanura Paul Kagame.
cyane cyane n'ibijyanye na za social media bifite icyo bimaze wenda biha uburenganzira abantu benshi gutanga ibitekerezo byabo uko bimeze kose byaba bibi byaba byiza ariko hakwiye kubaho uburyo butandukanye buhangana n'icyo kibazo bitari amategeko gusa cyangwa kubibuza cyangwa kino ujya hariya akavuga ibibi aharabika leta cyangwa aharabika abanyarwanda cyangwa agira ati kwiye kubaho abandi bamusubiza bakamushyira mu mwanya we iyo niyo ntambara nziza ya mbere nko kujya impaka niba ubeshya hakwiye kuba abakunyomoza mu maseruko ya CPJ mu karere ka Afurika y'ubuseruko n'ihembe rya Afurika ariko yemeza ko urubaho rwose rutirabura. There are countries where journalists were imprisoned last year, where we didn't find any journalists imprisoned as of December 1 this year. For instance, we have Burundi, where the Iwachu journalists... Hari ibihugu abanyamakuru bari bafunzwe umwaka uheze ariko atanu umwe twasanze afunzwe uyu mwaka. Urugero hari Burundi aho abanyamakuru ba Iwacu barekuwe mu mpera z'umwaka uheze. Dufite na Sudani y'umanuko aho muri raporo y'umwaka uheze hari abafunzwe mugabo uyu mwaka nta n'umwe cyo kimwe na Uganda. None izi mpinduka zoba zerekana igicapo cyiza muri byose mu kumenyesha amakuru muri ibi bihugu Burundi, Sudani y'Amajyepfo na Uganda. Habanamba kuko hata munyamakuru yarafunzwe kugera ku wa mbere ku kwezi. Abanyamakuru baracahura n'ibibazo bikomeye muri ivyo bihugu. Major challenges for journalists in those countries. Niko yemeza muri aka karere iruhande y'abamenyesha amakuru bafunzwe hari n'abishwe babiri muri Somalia bahitanywe n'abihezi ba El Shabab hamwe n'umwe muri Ethiopia. Mu bafunzwe bose nta mukenyezi n'umwe arimwo mu gihe mu mwaka weze hari babiri bo mu Burundi bari bafunzwe. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Eroje Urikaneza urakenuye. wabyumvise rero sinzi niba hari na byinshi dukeneye kongeraho no kubitindaho ubwabyo ni ukugira ngo dukore rekodi tube dufite igihamya tube dufite ibimenyetso ndagira ngo hamwe na kiriya cyegeranyo cya Magnitsky Act barimo bashobora kuzafungisha bamwe mu bayobozi gufatira za sanction abayobozi b'u Rwanda nguhe komantere zazimya kuri ibintu nta kintu kitabonye Benon nta n'ikintu tutavuze kandi Kagame nawe arabizi neza ko adatandukanye na bese ko atari unique ko nawe ameze nk'abandi ibi bintu kumva bavuga ngo abanyamakuru mu Rwanda bafunze ni benshi cyane mu Rwanda bavuga ngo harimo benshi ngo 10 na bangahe byo bara 50 cyambere cyo kujya bazaguha ikarita y'itangazamakuru biba byatwaye iki nabo bakaba abo bazihaye bongera bakafunga ariko ndagira ngo komantere za kuri ibi ni operation yindi bageraho batibagirwa nabo bakavuga bati it doesn't matter nubwo twaba dukora against our own interest ni nako bimeze hariya mu Rwanda nubwo inyungu zacu twatuzibangamira ndagira ngo nguhe ijambo rya nyuma kuri iyi magambo magufi Benon komantere zawe zose urakoze Jean Paul Nsoza kuri ibyo bintu bya Magnitsky yewe ni bya US independence nako democracy no nibyo by'abanyamakuru izo raporo zose zikomeza kuza zisohoka ibyo mu by'ukuri ni ibintu abanyarwanda bo bamazemo igihe bazi bavuga babamo babara bagorwa ariko ibihe biragenda bihinduka mu by'ukuri ibihe biragenda bihinduka kandi Jean Paul ubundi icyo nicyo kintu abayobozi b'abanyagitugu batajya bamenya igihe cyose kigira ibintu byose bigira igihe cyabyo ufite igihe wavutse tuvuye no kuri Kagame ufite igihe wavutse ufite igihe wakuriye utangira ishuri igihe cy'ishuri kirarangira ujya mu kazi runaka ako kazi kararangira ujya mu kandi icyo gihe kirarangira
igihe cyo kubaka urugo kiragera, igihe hari n'igihe kizagera ukaba utakiri kuri iyi si. So ugomba kumenya buri gihe cyose uko ugenda ugikoresha, kandi cyose ukagikoresha kugira ngo mu by'ukuri ukore ibikorwa bifitiye abandi akamaro, bifitiye icyo bigezaho abandi. Ariko abatetsi b'abanyagitugu bafite ukuntu ibihe bibabeshya, bakibwira ko iyi mbaraga bigeze kugira zo guhonyora nk'uko abarundi babyita, cyangwa se gukandamiza abandi, kwica, kunyaga, bakumva ko ibyo bihe mu by'ukuri babifite mu maboko yabo igihe cyose. Ariko ntabwo ariko ku isi bigenda mu by'ukuri. Igihe cyose gifite igihe cyacyo. Iyo utijwe imbaraga, izo mbaraga ukazikoresha nabi, ukazikoresha mu kwiba, mu kunyaga, mu gukora ibiki byose, bitwara igihe gitoya cyane, igihe kigahinduka. Icyo rero nicyo ibyo bihe by'impinduka byatangiye mu minsi ishize, nibyo bikomeza ubu ngubu birimo kugana ku ndunduro y'uko mu by'ukuri Kagame yananiwe kubyuka mu bitotsi arimo ngo amenye ngo time is catching up with him. Bakabaye babimubwira mu by'ukuri agenda abasunika hirya, akigwizaho abantu bamuhuma amaso bamubwira ati komeza inzira watangiye, toteza uwo ushatse wese, icyo ushatse wese, funga abo ushaka bose, ntacyo uzaba. Ariko ibihe birimo kugenda bihinduka, ubundi abanyarwanda benshi barimo kugenda bavuga ati ibi ntabwo bishoboka, ntabwo twabyemerera iby'ubucamanza bwanditse n'ubutanditse, ntabwo twakomeza kubyihanganira. Amahanga atangiye guterwa isoni no gukomeza gufatanya na leta mu by'ukuri, ayisiga icyasha, abasiga icyasha bakagawa, ari ubu no mu bihe bizaza cyane cyane. Nko nk'ubu ntabwo uheruka kumva abantu nka ba Bill Clinton bakandagiye mu Rwanda, ntabwo uheruka kumva abantu benshi ba Bill Gates bahoraga ngo ari inshuti z'u Rwanda. Hari ibintu byinshi byagiye biba cut off bitewe n'uko ibintu igihe kirageze ko ibikorwa bibi bikorwa biba exposed, ndetse bikagira iherezo ryabyo. Ngaho wumvaga avuga ngo ikintu cya mbere nk'aba bantu bose bafunze mu Rwanda, bitangazamakuru, ukabavaho ukajya kuri ba Rusesabagina bagiye gutuma habaho izo za Magnitsky, byose usanga Kagame aravugira ngo abantu baharabika u Rwanda baharabika n'Abanyarwanda. Ariko Jean Paul sinzi umuntu wari wahaguruka akagira icyo avuga ku Rwanda. Yewe umuntu waharabika u Rwanda se kereka avuze ngo rufite ubutaka butera, rufite imisozi iteye nabi, rufite iki, ubwo ibyo nabyo bivuze avuga ati rufite ubutaka butera, yaba ashaka solution zo gutuma yenda bashyiramo amafumbire n'ibiki byose. Uko niko waba uvuga n'abo Rwanda. Kuvuga n'Abanyarwanda rero kire kuvuga uta Abanyarwanda ni abajura, Abanyarwanda ni abantu bateye gutya nabi, Abanyarwanda n'ubwoko bubi. Nta muntu, nta munyamakuru, nta munyapolitiki wari wese waba ufungiye mu Rwanda cyangwa n'ahandi bose, nta ndi uvuga ibintu biteye gutyo ku Rwanda cyangwa ku Banyarwanda. Icyo abantu bavuga, baravuga ati ubutegetsi buriho bwakoze ibi n'ibi, bwafunze runaka binyuranyije n'amategeko, bwambuye umuntu ibye mu buryo bunyuranyije n'amategeko, burasoresha imisoro y'umurengera ku baturage. Ibyo se Jean Paul bihurira he no kuvuga ngo umuntu yavuze n'abo Rwanda cyangwa Abanyarwanda? Kuki batabyita inyito yabyo bakavuga ngo okay, umuntu yavuze nabi ubutegetsi bwacu? Ibyo bintu abantu benshi ntekereza ko babaye babifungiwe, they can admit that and they can be proud of it. Babyishimira, bakishimira icyo bafungiwe, bakavuga ko ari ibyo bavuze, banabyemera, bahagaze ku byo bavuze. Ariko bashinja abantu ibintu bitari byo. Kagame akaza ati abantu bavuga n'Abanyarwanda, Abanyarwanda ntawavuga n'Abanyarwanda, Abanyarwanda ahubwo abantu bose bavuze induru, izo za Magnitsky zishaka gufatwa, izo raporo zose zisohoka ziba zivugira Abanyarwanda, zivuga ati Abanyarwanda bamerewe nabi, bahagazwe ku ijosi, ntibahumeka,
ntibameze bate noneho bapfukamye ahubwo ubabuza guhumeka akaza ati banyarwanda ntimwemere ko hari ubavugaho akababwira ko batagomba kwemera ababarengeraho. Ibyo rero ntekereza ko ari imvugo yatangiye kera bagerageje gukoresha kera ariko time is catching up with them. Abari bashyigikiye bagenda bavaho, abantu imbere mu gihugu baragenda bahindura ibitekerezo babona ko mu by'ukuri ubutegetsi ubwo bucamanza bwabo bwanditse no butanditse ntawe butazagiraho ingaruka. Igihe rero naha Kagame kumenya ko ukuboko kwe ko guhohotera abantu no kubagirira nabi ntabwo gufite igihe kirekire kutararangirwa koze Jean Paul rahari babunyumva. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao mko meza tu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Miaka 60 ya uhuru, hakuna vita kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu. Hapa tunaishi burudani, Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Mtanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru leo. Pia hapa mkuu wa majeshi huko, miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru, hatuyatumii. Zungumza nzuri na honorable hapo Kagame, tupashe kidogo, tutesti vyombo vinakaa tu. Unafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais, unapiga mzigo sana. Kuna watu wachache wanabeba kazi kubwa. Agize ikibazo tekinike ariko nizere ko byatunganye, nagerageza kubashakira iyi audio iriya yindi yari iri kuri mute. Ubwo rero ikiganiro kikaba gisoreje ahangaha. Nongere mbashimire bo twabanye muri iki kiganiro. Ni Turashimye Jean Paul mfatanyije na Benon uyu munsi. Ikiganiro cyacu rero kikaba gishoreje ahangaha. Naho ubutaha mugire ibihe byiza aho muri hose. Kamara ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shama. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze kinini kinini shama. Fata nurunana utizanye intege, abagiye inama Imana irabasanga. Dufata nurunana bizaba umurage, abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rumano, urunana rumano, uyanigeze
dufata n'urunana tubitoza abato mu muco karande tubegere hamwe abashaka intambara barindira ubusa urunana rumano urunana huno ujya n'igiti kinini cy'igishamba urunana rumano urunana huno ujya n'igiti kinini cy'igishamba dufata umugambi tubwizanye ukuri twandika amateka azira ubuhemu tureka amateko tweme kuba umwe